Mwiriwe neza, mwiriwe neza. Nuko mubizi, ni umuhungu wanyu Kajyibwami agarutse kubashakira inkuru yagiye abakorera zitandukanye. Uyu munsi yarebye umusitari witwa Mayeri, ukunda abakobwa cyane kurusha uko yikunda, agakunda n'abagore cyane. Uwo muhungu ubuzima bwe, yavukiye mu karere ka Ruhango, akaba ari umwe mu basitari batandukanye hano hanze, akina amafilimi na comedy. Akaba yagaragaje ku mafilimi nk'imwe bakunda kwita Inyamunyo, indi bakunda kwita Bwiriza, ariko akunda kugira ubwoba cyane, akunda gusetsa, akunda gusabana n'abantu, akunda kwifotoza. Mayeri Comedy ni umusitari uri aho ngaho, ntaramenyekana cyane ariko bamwe baramuzi. Ushobora kuba utarajya kuri YouTube bita Mayeri Comedy, niba utarayijyaho unyarukireho urebe. Ararenze, yaba telefone, yaba kamera, icyo abonye cyose arifotoza, akunda amafoto cyane mbese kurusha ubuzima bwiwe, akunda gusohoka cyane cyane. Ni umwe mu bantu bishimisha cyane. Akazi akora, yakoraga mbere yari umukarani, ava mu bukarani ajya gukora akazi ko mu rugo. Arasekeje cyane. Mayeri nimumurebe namwe, ahantu hose aba yibereye arifotora, niyo yaba yicaye iwawe yagufotora, nawe yakwifotora. Yigize kuba yashyiraho umuntu uzajya umufotora, ariko ushobore kuba bitaramuhiriye. Uwo muntu yajyaga amuhemba ku munsi nimba ari ibiceri 500, yamufotoraga buri gitondo amafoto atatu. Nimba yarananiwe sinzi uko byagenze, ariko ni aho ngaho duherukanira. Aya ni amafoto amwe n'amwe yagiye yifotoza hagati y'abakobwa, ahagaze ari kubiyereka cyane, yishimye cyane. Iyo ari kumwe n'abakobwa aba yishimye. Uyu musore yaranyobewe uko aba ateye, nanjye ubu aransetsa cyane. Nibwo rero natangiye kumutekerezaho, nkavuga ati uyu mugabo wamukoraho inkuru. Abantu ushobora kuba umureba ariko utazi uko ateye, ariko ni uko ateye. Akaba afite imyaka ubu ngubu 26. Muri uyu mwaka nurangira azaba afite imyaka 27. Aracyari mutoya ariko akunda kwishimisha cyane, akaba yaranigeze kuba umukozi wa gaze, ariwe wazitwaraga mu baturage. Sawa, yari umukunzi wanyu Kajyibwami, ubazirikana iteka n'iteka. Agiye kujya abagezaho iyi nkuru izajya ica kuri YouTube channel ya Mayeri Comedy. Mudukurikirane, muzajya mubona inkuru zose.